Inshuti bavandimwe ndabasuje cyane mu mbaraga z'Imana. Imana ikomeze kubana namwe, Imana ikomeze kubarengera, Imana ikomeze kubatabara muri byose. Ariko muri aka kanya icyo nagira ngo nkubwire, Imana yacu ni nziza, Imana yacu irakomeye. Hari igihura n'ibikomeye, hari igihura n'intambara, hari igihura n'ibigeragezo. Ikigeragezo kikakurya ukarwana nacyo, ukahura n'ikigeragezo. Ikigeragezo kikakurya abo wari wizeye bese ko bagutabara, ko bagufashe, bakugirira neza, bose bakakuvaho, bagahagarara hariya bakakureberera, bakareba, bagahagarara hirengeye bakareba ukuntu urimo uraribwa n'ikigeragezo, bakareba ukuntu urimo urababara, urimo urashavura. Ariko babandi bose ntibagira icyo bagukoraho, ntibagira icyo bakumarira. Abavandimwe bakakuvaho, abavandimwe ntibagira icyo bakumarira, inshuti ntizigira icyo zikumarira, abo mwiganye ntibagira icyo bakumarira, abo mukorana ntibagira icyo bakumarira, abo mwasangiye, babandi waguriraga wasengereraga ntibagira icyo bakumarira. Bagahagarara hariya gusa bakareba ukuntu urimo urababara, urimo urahangayika. Ariko nkubwiza ukuri, uretse Imana yonyine mukunzi wawe ufite, uretse Imana yonyine murengezi w'ubuzima bwawe ufite, nta yindi nshuti ufite kuri iyi si, nta yindi nshuti, nta wundi murengezi ufite uretse Imana yonyine. Witegereze cyane ukuntu inyamaswa yaragiye igwa mu kanwa k'umwanzi. Umwanzi iri yayigose, yari yayitangiriye, yari yayicunze neza, irangije inyamaswa igwa mu kanwa k'ingona. Ingona irayifata, ingona irayifata, nyamara izindi zihagarara hejuru. Ziridorere itegereze ukuntu izindi ziri kuyireba, ukuntu izindi ziri kureba ukuntu iri kubabara, uri kugwana n'ikigerageza, ukuntu igiye gupfa, ukuntu ubuzima bwayo burangiye. Nyamaraga zashoboraga kuba zanaza, imwe igaturuka hariya n'igaturuka hariya, zigakubita ihembe iriya ngona igahunga, ariko zikarekura iyene wabo. Ariko ntibyakunze, ariko gutabarwa kw'Imana ntumenye ahantu guturuka. Kwa handi inyamaswa imaze kubona ko ubuzima bwayo bwose burangiye, imaze kubona ipfuye birangiye, haje izi mvubu zumvishe imizabonye imirwano, zumva ukuntu mu mazi byakomeye, ziraza zirakanga, zikanga iyi ngona. Ubundi iyi ngona irekuriye inyamaswa, iyi nyamaswa irirukanka iragenda. Ni ukuvuga ngo rero nawe, mu gihe uzaba ugeze mu bikomeye, mu gihe uzaba uri mu ntambara, mu gihe ibikomeye bizaba bikugarije, ahantu uzaba ubona ko ubuzima bwawe burangiye, ahantu uzaba ubona ko nta kindi kintu kibashije gukora, ahantu uzaba ubona ko nta yandi mahitamo y'ubuzima bwawe, ahantu uzaba ubona ko ubuzima bwawe nta wundi, birangiye ibyabwo. Nibwo gutabarwa kw'Imana kumanuka, niho gutabarwa kw'Imana guturuka aho ngaho, niho Imana ikumanukira, niho imbaraga z'Imana zimanuka, zivuga ngo uyu ni umwana wanjye nkunda, reka nze mutabare, Imana ikagutabara. Ariko nubwo uzaba uvuye muri ibyo bikomeye, nubwo uzaba uvuye muri ibyo bigeragezo, iyi nyamaswa nabwo nubwo yatabawe, igatabarwa ni inshuti zayo zose, ibyo biri mu bwoko bumwe, izindi nyamaswa ngenzi zazo zose ntacyo zari zayikoze, zari zahagaze zitegereje kureba urupfu ipfa burundu. Ariko imvubu ubwazo zitari no mu bwoko bumwe n'iziriya nyamaswa, aba arizo ziza. Reba ukuntu zitabaye, reba ukuntu zirengeze, zirabanje ziritegereza, ziravuga ngo iyi nyamaswa ubu ngubu irapfuye, birarangiye, ingona yayifashe, ubuzima bwayo burarangiye. Ziritegereza, zibanza kureba ukaga irimo, zibanza kureba ukuntu bigenze, zirataka direkite, nawe ubyitegereze, zirataka. Naho Imana yagutabara, naho Imana yagukura mu rupfu, naho yagukura mu kigeragezo gikomeye, naho yagukura mu ntambara, naho yagukura mu kanwa k'intare. Ariko kenshi abantu baricara, ugasanga umuntu ari kuvuga ngo ndashomereye, ugasanga umuntu arihebye. Urihebye wenda kubera gufite ubushomeri, urihebye wenda kubera kudafite urubyaro, urihebye wenda kubera kudafata ko nta myambaro myiza ufite, urihebye wenda kubera ko nta murimo ufite uhinga, urihebye wenda kubera kutabonye ubushobozi bwo kwiga. Ariko ndagira nkubwire ngo nyamara wibuke neza ko nubwo ibyo ngibyo biriho, ariko Imana hari ibindi yagukijije, Imana hari ibindi yagutabaye, Imana yagukijije urupfu, Imana yagukijije urupfu. Nubwo ibyo ngibyo ubufite, nubwo ibyo bibazo bifite, nubwo izo ntambara uzifite, ariko hari n'ibindi Imana yagutabayeho, hari n'ibindi Imana yakurengeyeho, hari n'ibindi Imana yagufashije, hari n'ibindi Imana yakurinze ibyari bikomeye, yakurinze ibyari bigoye, yakurinze ibyari bigoye byashoboraga kuba noneho byagutwarira ubuzima, ibyari bigoye byashobora kuba byagutwarira ubuzima burundu. Imana yarabikurinze, Imana yarabigukijije, Imana yarabikurinze. Icyo cyonyine nacyo gishimira Imana, ko Imana yakugiriye neza, ko Imana yagutabaye, ikakurinda, ikakurengera. Rero
Oh, nubwo ibyo ngibyo bikize, nubwo ibyo izo ntambara uzikize, nubwo gukaga ukavuyemo, nubwo izo ntambara uzivuyemo, ariko ushima Imana ko hari ibyo yagukijije, nubwo hari ubundi wabara ufite, nubwo hari ukundi kundi ubabaye, nubwo hari ukundi kundi urimo uracumbaje, nubwo hari ukundi kundi, nubwo ufite ubukene, nubwo ufite ubushomeri, nubwo nta myambaro ufite, nubwo wenda urwaye mu bundi buryo, ariko Imana yagukijije ibindi byari bikomeye kurushaho, cyo nyine gituma uyishima. Imana yagushimye habe icyubahiro kandi ishyirwe hejuru. Imana yacu ishyirwe hejuru, ure kwishimire nanjye yishimire, kuko ari ikwiye gushimwa kandi ikwiye gushyirwa hejuru. Izina ryari habwe icyubahiro. Amen.